Umwuka ashaka gukora si byo kamere yo irarikira. Twirinde kugira ubunebwe mu gusenga, kuko iyo ugira ubunebwe mu gusenga uba uri kwitakariza kuba umwizerwa imbere y'Imana. Dukunde gusenga. Iyo usenze, Imana ikuba hafi. Ibuka, sengera urugo rwawe, ba maso nshuti yanjye, menya inshuti zawe ubana nazo. Inshuti nyinshi zisenya urugo. Ushobora gusenyerwa urugo rwawe n'abo wita ngo ni inshuti zawe. Ushobora gusenyerwa urugo rwawe n'ibyo bintu byitwa imyuka mibi y'akarande yo mu gisekuru. Ariko hagati aho nkwibutsa ko amaraso ya Yesu ku musaraba yoza ibyaha. Mu ijuru hari Imana ifite imbaraga ibasha gukubita imbaraga z'imyuka mibi y'igisekuru ya karande, igahera ikuzimu, igahera mu bituro. Yesu ni muzima, aracyariho. Yesu aracyariho, biganza bigaba amahoro, aracyariho. Urupfu ntabwo rwamuheranye, ni ukuri aracyariho. Nshuti yanjye, mwene data, reka nsozereza aha. Ahasigaye amahoro y'Imana abane nawe. Nkwifurije kugira urugo rwiza. Mwami Imana yururuka abane nawe mu rugo rwawe, akugenderere, akubakire, akubakire, akongerere ubwenge, akwagure mu bwenge bwo kumenya kubaka urugo, aguhe kugira urukundo, wongere ukunde uwo washakanye nawe, kandi ugire kwizera, umwizere, mwizerane, maze mujye mujya inama kandi mushyire hamwe. Abashyize hamwe Imana irabasanga. Muvandimwe, reka nsozereze kwa aka gahimbano k'umwuka gato kakunezeze. Aracyariho Yesu, aracyariho, aracyariho Yesu, aracyariho. Urupfu ntirwamuheranye, aracyariho. Biganza bigaba amahoro, aracyariho, aracyariho Yesu, aracyariho, aracyariho Umwami, aracyariho. Urupfu ntirwamuheranye, aracyariho. Biganza bigaba amahoro, biganza bigaba amahoro, aracyariho. Biganza bigaba amahoro, aracyariho. Biganza bigaba amahoro, aracyariho. Biganza bigaba amahoro, aracyariho. Ineza y'Imana ibane namwe bavandimwe. Imana ibaha umugisha kandi Uwiteka abishimire. Aheza ni mu ijuru. Amen.